Nitwa Joseline Mukatete, ndi umukristo wo mu Gatenga, ndi umukobwa ushima Imana n'abantu. Imana ihabwa icyubahiro kuba muri uyu mwanya w'uyu munsi. Tubasabiye umugisha rwose, murasa neza, mwazindutse. Ukuntu mushaka kumva ijambo ry'Imana biteye imbaraga zo kubuvuga. Amen. Imana ibahe umugisha abajene, Imana ibahe umugisha ababyeyi bacu baje muri aya materaniro kugira ngo bishimane natwe. Ndimo ndababonamo abamama, abapapa, abakecuru n'abasaza baje muri iri teraniro, tubihaye agaciro kubana namwe. By'umwihariko ndashimira umushumba w'itorero waduhaye ikaze ku bufatanye na Minisiteri y'Urubyiruko. Imana ibahe umugisha mushumba, mwarakoze kuduha ikaze rwose, Imana ibagirire neza. Dushimiye na Rukundo wabigizemo uruhare rukomeye cyane kugira ngo tuzaze, nawe Imana imuhe umugisha. Dushimiye Minisiteri y'Urubyiruko, abayobozi, abajene mwese, Imana ibahereze umugisha. Turabashimiye mwese mu izina rya Yesu. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ndabizi ko abajene dukunda gutarama, ntabwo ndi butinde imbere yanyu. Turaganira amagambo Umwuka Wera yampaye, hanyuma dusenge. Igitabo cya Daniyeli, igitabo cya Daniyeli, igice cya mbere, umurongo wa 8. Daniyeli igice cya mbere, umurongo wa 8. Dusome mu izina rya Yesu. Haravuze ngo: maze Daniyeli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya by'umwami cyangwa vino yanywaga, aricyo cyatumye yinginga uwo mutware w'inkone kugira ngo atiyanduza. Kandi Imana yari yatumye Daniyeli atona ku mutware w'inkone agakundwa nawe. Nuko umutware w'inkone abwira Daniyeli ati: ndatinya umwami databuja wabategekeye ibyo muzarya n'ibyo muzanywa, kuko nasanga munanutse mudahwanye n'abandi basore mungana, muzaba mushyize mu kaga gatere umwami kunca igihanga. Nuko Daniyeli aherako abwira igisonga cyari cyategetswe n'umutware w'inkone kurera Daniyeli na Hananiya na Mishayeli na Azariya ati: ndakwinginze, gerageza abagaragu bawe iminsi 10, baduhe ibishyimbo abe ari byo turya n'amazi yo kunywa, uzabone gusuzuma ku maso hacu n'aho abandi basore barya ku byo kurya by'umwami, uko uzabibona aba ariko uzagenza abagaragu bawe. Nuko abyumvise atyo yemera kubagerageza iminsi 10. Iyo minsi 10 ishize asanga mu maso habo ari heza, kandi babyibushye kuruta abandi basore bose baryaga ku byo kurya by'umwami. Nuko icyo gisonga kibakura kuri bya byo kurya byabo na vino bari bakwiriye kunywa, akajya abaha ibishyimbo. Amen. Dusome muri Zaburi, ni mu nsanganyamatsiko y'igiterane. Zaburi 103 umurongo wa 2. Zaburi 103 umurongo wa 2. Aravuze ngo: mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Amen. Mutima wanjye himbaza Uwiteka, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Amen. Dusoreze mu rwandiko Paul yandikiye Timoteyo rwa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 12. Urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo Paul yamwandikiye, igice cya mbere, umurongo wa 12. Aravuze ngo: ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije, kuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo we, nubwo nabanje kuba umutukanyi n'urenganya n'umunyarugomo, ariko narababariwe, kuko nabikoze mu bujiji ntarizera. Kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa, bufatanije no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu. Iri jambo ni ryo kwizerwa, rikwiye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni njye w'imbere. Ariko icyatumye mbabarirwa Ni ukugira ngo Yesu Kirisito yerekanire muri njye uw'imbere kwihangana kwe kose, ngo mbe icyitegererezo cy'abazamwizera bagahabwa ubugingo buhoraho. Amen, amen, amen. Reka turirimbane gato indirimbo numvise irimo aya magambo, hanyuma tuganire ijambo ry'Imana nk'uko Yesu ari bume kurivuga. Umucuranzi umwe wa piyano araba ampagije, aze amfashe acurange. Agire umucuranzi wa piyano uza amfashe, hanyuma turirimbe. Nanjye ndi mubo yanyuzeho mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora, arankiza, yishyura imyenda yanjye yose. Nanjye ndi mubo yanyuzeho mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora, arankiza, yishyuye imyenda yanjye yose. Haleluya! Yanyomoshe amavuta y'igiciro cyinshi, yapfutse inguma zose nari mfite. Nanjye ndi mubo yanyuzeho mbabaye, angirira ibambe n'urukundo, aranyomora, arankiza, yishyura imyenda. Imana ishimwe yatunyuzeho tubabaye, ikatwomoza amavuta. Haleluya! Yatwomoje amavuta y'igiciro cyinshi. Hanyuma rero Imana yampaye amagambo ngo tuyaganire, ari muri ya nsanganyamatsiko yacu iri muri Zaburi 103 umurongo wa 2, avuga ngo: umutima wanjye himbaza Imana, ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Imana yampayemo umutwe w'ijambo numvise usa n'ukomeye, ariko kandi uranoroshye kubera ko Umwuka Wera niwe ushinzwe gukora uwo murimo. Ivuga ngo guhimbaza Imana cyangwa gushima Imana no kwibuka iby'Imana yakoze. Amen, haleluya! Gushima, guhimbaza ntibabivuga, ahubwo ni ubuzima. Gushima, guhimbaza ntabwo babibyina, ntibabishyira muri piyano kugira ngo bigire imbaraga, ntibigombera umuziki mwiza. Imana ishimwe. Gushima, guhimbaza Imana ntibigombera amahame y'idini n'itorero ryiza umuntu asengeramo. Oya, guhimbaza Imana ni igikorwa kibera mu mutima imbere, ahatari abantu, ahatari umuntu, imyanzuro ifatwa n'umutima wamaze gukunda Kirisito. Oh, siko munyumvise? Haleluya! Guhimbaza Imana ntibisaba izindi protokole izo arizo zose. Guhimbaza Imana ni imbaraga yihishe inyuma y'umutima wamaze kwizera. Hanyuma rero guhimbaza Imana cyangwa kuyishima, mutima wanjye himbaza Imana ntiwibagirwe ibyiza yakugiriye byose. Hari ibintu nka bitanu Umwuka Wera yamishuriye bikwiriye gutuma duhimbaza Imana nk'itegeko, atari ukubidusaba, si ukubidusaba. Icya mbere, ugomba gushima Imana, ugomba guhimbaza Imana kubera ko uri umushinga w'Imana. Icyo ni itegeko, wowe uri umushinga w'Imana. Dawidi yaravuze ngo: Uwiteka warandemye, undema mu buryo bw'igitangaza. Uburyo Imana yakuremye, uburyo Imana yakuzanye inaha, uri igitangaza gishobora kuguhindukira imbaraga zo guhimbaza. Uwo ni umwihariko w'Imana. Imana ikwiriye gushimirwa kubera ko usa gutyo, uteye gutyo, umeze uko, ureshya uko. Imana ikwiye gushimirwa icyo. Haleluya! Hari abantu bajya bagira complexe, cyangwa se complexe ni iki mu Kinyarwanda? Ipfunwe. Mana, njyewe wandemye nabi, wandemye kuwa mbere, abandi wabaremye muri wikendi. Eh? Cyane iyo défaut ikunze kuba ku bamama n'abakobwa nyine, igitsina gore. Mana, wandemye utinze, reba ukuntu nsa, reba ukuntu ndeshya, reba ukuntu wangize, reba aya mazuru wampaye, reba iyi ndeshyo. Mana, wandemye utinze, wandemye umerukiyeho. Hari abantu bajya bagira complexe z'ukuntu baremwe, ariko Imana ikwiriye gushimirwa uko umeze. Amashyi menshi kwa Yesu! Haleluya! Imana ikwiriye gushimirwa uko uteye, uko ureshya, uko usa. Imana ikabishimirwa kubera ko uri umwihariko w'Imana. Nta wundi muntu wabayeho, nta n'undi muntu uzabaho umeze nkawe. Ibyo ni ibyawe, ni Imana yabiguhaye. Imana ikwiriye gushimirwa. Iryo ni itegeko. Umuririmbyi yararirimbye, aravuga ngo: "Wa mutima wanjye, nta bindimo, hayinjye mpimbaza izina rye, hayiwe isi yankoreye." Imana ikwiriye gushimirwa uko umeze. Hari n'abagerageza bagashaka utuntu bashyiraho. Ay. Bakajya kugura bya bintu bya hano hepfo. Ayo abwira Imana ngo: "Mana, wandemye nabi, henga njye kureba utundi tuntu nshyiraho." Abandi babishyira hano, ariko Imana ikwiriye gushimirwa iyaremye abanini ikarema abato, iyaremye abarebare ikarema abagufi. Ikwiriye gushimirwa, ikwiriye gushimirwa. Kugira ngo pépinière iryohe ni uko ibamo indabo z'amoko yose. Kugira ngo jardin imere neza igomba kubamo indabo z'amoko yose. Niyo mpamvu Imana yaremye abagufi, ikarema abarebare, inzobe n'ibikara, ikabirema gutyo. Ni uburyohe, ni ibintu bihumurira Imana. Urakaraba k'Imana. Imana iyo ikurebye iranezerwa. Haleluya! Icya kabiri kigomba gutuma uhimbaza Imana, icya kabiri, icya kabiri gikomeye ni uko ari wowe Imana yahisemo ikaguhishurira Kirisito. Yo yewe, ubuntu bw'Imana butangaje nibwo bwangu imigozi byavuye. Ese kuki byavuye kugusha kw'Imana? Imana ikwiriye gushimirwa kuko wagize umugisha ukomeye ugahishurirwa Yesu. Haleluya! Imana ikwiriye gushimirwa kuko yakurabye mu miryango iterekera, yaraguzaga imiryango yari irimo ibigirwama, igukurayo, ikuvanayo, irakubwira ngo: "Nawe uzaba umwana wanjye kubwo kwizera." Imana ikwiriye gushimirwa ibyo. Imana ikwiriye guhimbarizwa ibyo. Mu ruhando rw'abafite amafaranga ushobora kuzatinda kugerayo, ntibagushyira kuri lisite y'abaherwe mu isi, ariko mu ruhando rw'abahindutse abana b'Imana, yo. Ayi Mana, aba bahungu barabihishuriwe, aba ba Daniyeli na barumuna be ba Saduraka na Meshaka na Bedenego, bahishurirwa ko impamvu yo guhimbaza Imana ari uko Imana yabamenye. Haleluya! Bahishurirwa ko impamvu yo guhimbaza Imana ari uko basiranye nayo, bitoza kuyihimbaza ahantu batayumva. Ahantu Imana itaba niho Imana ikenera ko tuyihimbaza. Biravuga ngo babagezi i Babuloni ari abajene, ari abasore bakiri bato, ngo ariko bagambirira mu mitima. Imana ihabwe icyubahiro. Bafata icyemezo mu mutima cyo kutaziyandurisha ibyo kurya by'ibwami. Mutima wanjye, himbaza Imana. Niba hari ibintu biryohera Imana, niba hari ibintu binezeza Imana, ni ukubona umujene wafashe icyemezo cyo guhimbarisha Imana ubuzima bwe. Bari bamenye amakuru ko ibyo kurya by'i Babuloni binyura mu nzu z'ibigirwamana, ariko ngo bagambirira mu mutima, baravuga ngo: "Oya, tuzemera turye nabi, tuzemera tubabare, inzara izatwica igihe gito, ariko Imana izubaho iteka ryose." Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ibiryo, abahungu banesha ibiryo. Ay, banesha ibiryo cyane. Imana igatanga imbaraga ku bajene, bakanesha imbaraga z'inda, bakagira imbaraga zinesha ibiryo by'isi. Isi iragabura. Hari ibintu Umwuka bari yampishuriye muri iyi minsi. Isi, njye nabaye mu cyaro, kugira ngo ufate inkoko yihuta iri kugenda, ushaka kuyibaga cyangwa se ushaka kugira icyo uyikoresha wateganyije, uyitega ibigori. Ntushobora kuyiruka inyuma ngo ubishobore, kuko iranasota, ikurira, ikajya hejuru y'inzu cyangwa hejuru y'ibindi bintu. Kugira ngo uyifatishe, uyinagira utugori, ukayinagira utugori. Uko uyinagira utugori izi kwegera, uko uyinagira utugori izi kwegera, uko uyinagira utugori izi kwegera, uko uyinagira utugori izi kwegera. Inkoko bikarangira yinjiye mu nzu, ukayikoresha icyo washakaga. Niko na Satani ameze: iyo abona agukeneye byihutirwa, akunagira utugori, akakunagira. Isi irimo iranaga, iranaga abajene bagacakira, iranaga ubusambanyi bagacakira, iranaga porunogarafi bagacakira, iranaga abatinganyi bagacakira. Isi irimo iranaga, kandi ahantu isi igeze abajene barakora ibyaha bahembwa. Ariko abahungu ngo bagambirira mu mutima. Abaje gusenga, amen. Abaje gusenga, haleluya. Bagambirira mu mutima, babwira Imana ngo: "Oya Mana, ntidushobora kurya ibi biryo byo muri izi nzu, ntibibaho. Tuzakubahisha hano, uhabwe icyubahiro." Imana ifata icyemezo cyo kuzabakiza amaboko akomeye y'umwami witwa Nebukadinezari. Hari imbaraga zikomeye ziri mu itorero, ziri mu bantu b'Imana. Imana igiye kubashisha abantu guhimbaza Imana, batayihimbarisha imibiri gusa ngo bazane ibyokere, ahubwo bayihimbarisha imitima. Afashijwe ya haleluya. Harageze ngo abantu b'Imana bahimbarisha Imana imitima. Ntabwo ari uguhogoza meshere, no. Guhogoza ni igikorwa gito. Wahambanati yo oho ye. Ibyo ni bito. Yemwe bashane, ibyo ni bito, ariko dore guhimbaza Imana gukenewe ni ukukubona mu cyumba cya muka Potifari, wafashe icyemezo, umubwira ngo: "Wa mugore we, nubwo wambaye ubusa, nubwo wambaye ubusa." Arashobora. Nguko guhimbaza Imana ni ugufata icyemezo imbere y'icyaha. No, ntabwo ari ukubyina. No hano hashobora guhinduka jimu, tukabyina ibyokere bikaza, tukaririmba ibyokere, noneho urukundo agahita yamamara ngo yayoboye igiterane gikaze. Eh. Twese haleluya! Guhimbaza Imana nyako ni icyemezo ufata uri comptable w'amafaranga ahantu sobujera kugira icyizere, ukamubwira ngo njye ndi umukristo w'amafaranga, ukaganira n'amafaranga ukayabwira ngo njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Musho. Harageze ngo abajene b'abakristo, oya, batari abadeperi meshe, batari abadeperi, abakristo, wijyane downtown, wijyane muri chic, wijyane aho uhahira, wijyane ku mutayeri, umubwire ngo ngende umukristo, kwambara irisa ubusa ntibibaho. Ariko guhimbaza Imana nibirangirira mu ndirimbo, isi izaduseka kuko n'abantu uze bararirimba. Abaje gusenga amen, abataramiye Imana haleluya. Abajene, guhimbaza Imana ntabwo birangirira mu kubyina nk'uko tubitekereza. Ubu nimutaha mudasiribye murava ko mutafashijwe. Ai. Ariko dore icyemezo cyiza, dore icyemezo cyiza torero, ni uguhagarara imbere y'icyaha ukakibwira ngo njye naramaramaje, naramaramaje kujya mu ijuru kandi sinzarekura, ndashaka gusingira icyo Kristo yagize gute yamfatiye. Iminsi yawe y'ubujene, iminsi yawe y'ubujene uzayirangiza nta pfunwe ufite. Mu minsi ishize nabajije abajene, nari ndimo ndigisha, ndababaza ngo mbese mwabajene mwe, ubuzima bwawe bubaye filime waburebana n'ababyeyi bawe? Oya, reka kubajijishiriza mu majipo maremare, ureke kubajijishiriza mu bitambaro nk'ibi bya Joseline, noneho tuzane bwa buzima bwo mu ibanga, bashyire ekara hano ubundi turebe filime. Mukunda za City Maid, mukunda za Seburikoko na Bansabi. Noneho reka bazane filime y'umwuka, ubuzima bwawe tubushyire hano, tuvuge ngo tujye kureba ubuzima bwa Chantal. Abakemera ko tubureba bazamura ibiganza ndebe, musubize mu mitima. Sawa. Icya kabiri, musore mwiza, mukobwa mwiza, Imana niguha umusore umeze nkawe ukamwibyarira, ukamutwita amezi 9, mukobwa, igakora copy and paste y'umukobwa umeze nkawe, y'umusore umeze nkawe, uzishima cyangwa uzababara? Musubirize mu mitima. Bagambirira mu mutima kutaziyandurisha ibyo kurya. Abaje gusenga amen, abataramiye Imana haleluya. Imana ikwiriye gushimirwa kuko wahishuriwe Kristo. Icya gatatu, Imana ikwiriye gushimirwa cyangwa ikwiriye guhimbazwa kuko ibyo ufite byose ariyo yabiguhaye. Imana ikwiriye gushimirwa kuko ibyo ufite byose ariyo yabiguhaye. Imana niyo ikugenera ibigukwiriye ku manywa na nijoro. Twese amen. Abaje gusenga haleluya. Imana ikwiriye gushimirwa kuko ibyo ufite n'ibyo uzagira byose niyo yabiguhaye, haba iby'umwuka habe n'iby'umubiri. Reka njye mu gice cy'umwuka. Abantu benshi bakunze kwiratana impano zabo. Ubwo ntahari ntibaririmba, sha bararirimba ni ukuri, kuko si we wapfiriye itorero. Abantu benshi biratana impano zabo. Ariko Yesu wapfiriye itorero abasha kugenera buri wese uko ashaka. Twese haleluya! Abasha kugenera buri wese uko ashaka. Imana ikwiriye gushimirwa ibyo yaguhaye. Paul yandikiye Timoteyo, aramubwira ngo: "Timoteyo, ndashaka kuguha ubuhamya bwanjye, nkubwire ibyambayeho." Aramubwira ngo: "Ndashaka gushimira Yesu Kirisito, nkashimira n'Imana, kuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa, ikangabira umurimo." Aravuga ngo kandi background yanjye, cyangwa se ubuzima bwanjye bwa kera, bwari bubi mu buryo Imana itampitamo, ariko ngo umutima w'Imana, Imana ihabwa icyubahiro, utuma Imana Yesu ampitamo, aranyiyegereza. Abwira Timoteyo, aramubwira ngo kandi mu banyabyaha ninjye wari uw'imbere, ngo ariko Imana yarambabariye, Imana yarambabariye. Imana ikwiriye guhimbarizwa ko twari abanyabyaha, ariko kubw'ubuntu bw'Imana tukegerezwa intebe y'ubuntu bwayo. Tuyikomera amashyi n'Imana yo kwizera, tuyikomera amashyi menshi n'Imana yo kwizera. Imana ikwiriye gushimirwa. Hari inkingi eshatu Yesu yanyongoreye zishyigikira amashimwe, nizo ngiye gusorezaho, hanyuma abaririmbyi bongere baturirimbire. Inkingi eshatu zishyigikira ishimwe rikaba rifite ubuzima, cyangwa se umutima uhimbaza Imana, ibitekerezo bihimbaza Imana. Kuko Bibiliya iyo ivuze umutima wanjye himbaza Imana, ntabwo iba ivuze ya nyama y'umutima, iba ivuze intekerezo. Inkingi ya mbere ishyigikira ishimwe no guhimbaza Imana byacu ni inkingi yitwa ubuhamya bwiza. Amen. Yesu Umwami, haleluya! Tuzamure ibiganza ndebe ko turi kumwe. Haleluya! Ni inkingi yitwa ubuhamya bwiza. Abantu benshi bakunze kubaho ubuzima bufite ubuhamya budafite ibihamya, ku buryo umuntu ushobora kumubaza ngo: "Mbwira, mbwira, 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 ubayeho gute? Ese kugira ngo urye binyura he? Kugira ngo wambare binyura he? Ako kazi ufite wakavanye he? Iyo telefone ufite wayikuye he?" Ubuzima butagira ubuhamya bwiza. Abantu benshi bakunze kubaho mu buzima bw'ibinyoma, ku buryo ushobora kumwicaza ukamubwira ngo: "Mpereza ubuhamya, aha hantu ugeze amaboko y'Imana arimo ni ayahe? Byagenze bite? Wambara gute? Urya gute? Wize ute? Ubaye i Kigali gute? Bigenda bite?" Ushobora gusanga ari ubuzima bw'ibinyoma, ari ugupfundikanya. Waguriwe na Karori. Nari mfite kera niga muri kaminuza, nari mfite umwana w'umukobwa yajyaga akunda kunganiriza cyane, akaza akambwira ngo: "Pasiteri Nikarame." Nari perezidante wa CEP. Akaza akambwira ati: "Ndashaka ko tuganira." Ni yego. Atuzi ni ati: "Nsengera, mfite ikigeragezo." Nise: "Ufite ikihe kigeragezo?" Mfite ikigeragezo cy'abasore banteretana. Aha ni ngaho mbwira. Atunguriye irindazi mwandikaho Karori mandazi, unguriye capati nandikaho Sharire capati, unguriye mitiyu nandikaho Emi mitiyu. Kuvuga ngo hari abantu babayeho mu buzima bwo kutanyurwa. Ariko Paul yandikira Timoteyo, nakunze Imana, haleluya! Mwanyikirije haleluya! Yaramubwiye ngo: "Timoteyo mwana wanjye, reka nkubwire bimwe mu bintu bizagushoboza kuva mu busore neza." Aramubwira ngo: "Timoteyo mwana wanjye, icyakora kubaha Imana." Iyo bifatikanije no kugira umutima unyuzwe. "Timoteyo mwana wanjye, reka nkubwire inkoni izagufasha kugenda muri uru rugendo, umuhamagaro ukakorohera, kubana n'Imana bikakorohera, ukazava mu busore ufite ubuhamya bwiza, uzagira umutima unyuzwe." Oh, icyakora koko kubaha Imana. Iyo gufatikanije no kugira umutima unyuzwe bivamo inyungu zingahe? Abajene, mukeneye imitima inyuzwe, mukeneye imitima inyuzwe. Yemwe, Facebook zizamamaza, ama WhatsApp aramamaza, ama fashion, isi ntizareka kuzana ibintu bishya, ariko abafite umutima unyuzwe yo. Ndafashijwe, mwene gitare. Imitima y'abantu irahagaze, moderi nshyashya, nihe myenda mishya igezweho? Ubwo ndi kuvuga ku bajene. Ni utuhe dukweto tugezweho? Ni uduki tugezweho? Rimwe na rimwe kugira ngo bigerweho usanga binyura mu nzira z'ibyaha, kubera ko hari ubushobozi abantu bataragira. Ariko abafite umutima unyuzwe yo, bategereje Imana kugira ngo Imana izabahuze n'ibyabo mu gihe gikwiriye, kubera ko bafite imitima igize gute? Imitima inyuzwe. Amashyi menshi kwa Yesu. Ayiwe, bafite imitima inyuzwe. Isi irimo irakora ibintu bishya. Abajene, haleluya! Kandi irabikoherereza ku buntu, ariko kugira ngo ubyakire bisaba ikiguzi. Umukobwa n'umuhungu bo muri Amerika barasambanirayo, bakohereza notification kuri telefone yawe, bakakubwira ngo turi gucuruza, ngaho gura, ukarara ubagurira bugacya. Isi iragurisha, ariko abafite umutima unyuzwe bafite amahoro menshi mu rugendo, barakomeye nubwo ibihe byahinduka, bakomejwe n'iyabahamagaye. Abaje gusenga, amen. Basi se hari icyo muri kumvamo? Yo, mu minsi ishize najya kubona mbona kuri WhatsApp, mbese ruko iminota ntishize wa. Ai, irarangiye. Umukobwa yanze kunyurwa, ajya kwiteresha inshinge ngo azane amatayi. Yo, ngo azane amatayi sha. Aragenda bamujomba ibishinge, amatayi araza. Ngo hashira imyaka 2, ibishinge biramubwira ngo igihe baguhaye kirara. Mwanyikirije ko mbakunda. Igihe bosi wanjye yaguhaye gishizemo, subira uko wari umeze. Bigenda bimushiramo, atonyoka, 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 arwara kanseri. Icyo akora koko kubaha Imana bifatikanije n'umutima unyuzwe bivamo inyungu nyinshi. Abaje gusenga, amen. Tubacakiza Amerika, cakira Amerika, ngaho cakira Uburayi, genda mu Burayi, cakira visa. Guhimbaza Imana. Abajene, amen. Ibaza ari wowe bibayeho, ibaza ari wowe. Tubabyinishe se, tubatereshe haleluya z'imirambararo. Mutima wanjye himbaza Imana, ariko ntuyihimbaze uri mu rusengero ibatsinda gusa, uyihimbarize no mu cyumba uryamye, uyihimbarize no muri dushe, uyihimbarize no mu mashuka yawe, uyihimbarize muri classe, uyihimbaze mutima wanjye. Abaje gusenga, haleluya. Ubuhamya bwiza ni inkingi ishyigikira imbaraga zo guhimbaza Imana. Icya kabiri ni amasengesho. Amasengesho ashyigikira umutima ushima kandi uhimbaza. Icya gatatu ni ijambo ry'Imana. Twese haleluya. Ni ijambo ry'Imana. Dawidi yaravuze ngo nararifashe ndibika mu mutima kugira ngo ntazagucumuraho Mana. Ijambo ry'Imana ni ubuzima bushoboza umuntu guhimbaza Imana mu kuri no mu mwuka, atabeshya abeshya. Imana ibashoboze mu izina rya Yesu. Iminota nahawe irarangiye. Yesu abahe umugisha mu izina rya Yesu. Nari mvuze ngo Imana ibahe umugisha. Nari mvuze ngo Imana ibahe umugisha. Nari mvuze ngo Imana ibahe umugisha. Mbega ikinyejana kigoye we! Mbega ibihe biteye ubwoba! Ariko Umwami nyir'ibihe ari kumwe n'itorero ngo arihereze imbaraga. Mbega ukuntu ibihe bimazemo abantu imbaraga, ariko Yesu ari kumwe n'itorero ngo aryongeremo imbaraga. Abanyumvise haleluya! Arahari ngo aryongeremo imbaraga, arahari ngo aryongeremo imbaraga. Reka dusenge, duhomeke amaso yacu. Mutima wanjye himbaza Imana, ntiwibagirwe ibyo Imana yagukoreye byose. Ukwiriye gushimisha Imana ubuzima bwawe, imibereho yawe. Imana ntishimirwe gusa ko yaguhaye diporome, Imana ntishimirwe gusa ko ikugaburira, Imana ntishimirwe gusa ko yaguhaye umuryango, yaguhaye umugore cyangwa umugabo. Imana ntishimirwe gusa ko utuye i Kigali, dore ko ariyo amashimwe y'abarokore. Imana ntishimirwe ko wabyibushye gusa, amashimwe y'abarokore ameze gutyo. Ahubwo Imana ishimirwe ko ujya bucya bukira uri umukristo. Imana ishimirwe ko yatanze umwana wayo ku bwacu. Imana ishimirwe ko twagiriwe icyizere muri Kristo, Imana ikadutoranya, Imana ikadukomeza. Nibitaba ibyo, amashimwe yacu azaba ibyo kurya by'abadayimoni. Guhimbaza Imana kwacu kuzasigara ari umuziki gusa, bisigara ari indirimbo zonyine zidafite ubuzima. Ariko Imana ishimwe ko Kristo yaje ngo atange ubuzima, kandi atange ubugingo ndetse bwinshi. Imana ihabwe icyubahiro. Mbese muri iri teraniro hari umuntu wifuza kubaho mu buzima buhimbaza Imana ariko bwarahindutse, ashaka kuba icyaremwe gishya, ashaka kuba umuntu w'Imana, akaba umwana w'Imana? Ubishaka, uri umujene cyangwa se uri no mu bindi byiciro by'ubuzima, ubwira Imana ngo ndabyumvise ko hari uwatanze ubuzima bwe, agatanga ubugingo bwe ku bwanjye, kuko nanjye mu banyabyaha Yesu yankuramo akangira umwana w'Imana. Muri uyu mugoroba uzamura ikiganza cyawe, ubwira Imana ngo ndashaka guhimbaza Imana, ariko nyihimbarisha kubana nayo neza, nyihimbarisha ubuhamya bwiza, ibyo Imana izakora bizaba ari byiza, ariko ndashaka kugendana n'Imana yanjye, ndi umwana wayo bwite. Uzamura ikiganza cyawe rata niba ushaka kwakira Yesu, uvuga ngo ubuzima bwanjye ntabwo bwahimbazaga Imana uko bikwiriye, ariko niyumvisemo ko nkwiriye kwakira Yesu uyu mugoroba nkaba icyaremwe gishya, nanjye nkinjira mu mubare w'abana b'Imana. Uzamura ikiganza cyawe tugufashe gusenga. Uzamura ikiganza cyawe niba urimo ushaka kwakira Yesu. Imana iguha umugisha mukobwa mwiza, ubuzima bwawe buzagenda neza. Imana ibaha umugisha abazamuye ibiganza bashaka kwakira Yesu. Uyu ni umugoroba w'umugisha. Abana bato Imana ibaha umugisha, mumanure ibiganza, Yesu arabakunda. Ndashaka abantu bakuru babitekerejeho neza, bumva bashaka gufata icyemezo cyo guhinduka bakaba abana b'Imana, bazamura ikiganza cyabo. Imana ibaha umugisha. Niyo yaba umwe yaba ahagije mu bwami bw'Imana, kuko Yesu yasize 99 ajya gushaka imwe yari yarazimiye. Imana ibaha umugisha. Reka tubinginge ku bw'icyubahiro cy'Imana, muhaguruke muze mutere intambwe, mupfukame kuri iki kirago babateguriye, mwakire imbabazi z'Imana zidashira. Imana ibaha umugisha bazamuye ibiganza. Nabonye ari abantu bakuru babitekerejeho neza. Ngwino hano tugufashe gusenga, uve mu isi y'ibyaha wakire Yesu, wegere intebe y'ubuntu udatinya. Umwami ni mwiza. Indirimbo zose twaririmba, ibintu byose twavuga mu nzu y'Imana hatarimo kwakira Yesu, ku bantu bamukeneye byaba bibaye imfabusa. Mbese nta wundi usigaye ngo nawe tumufashe yegera intebe y'ubuntu bw'Imana? Uri umujene, uri umukobwa, uri umusore ushaka kwakira Kristo, ariko ntacyo, babiri barahagije mu bwami bw'Imana, nubwo n'undi wese twamutegereza. Twakira umushumba, hanyuma batuze amagambo y'agakiza, anabasengere mu izina rya Yesu.